na soni mutangiye kunyuba ukamwabarangimwe mwebwe na maraga mufite Yesu yarabatsinze na maraga mufite mwabarangimwe ibyo kunyibasira no kumpagurukira rero nimumpamagare nze mu rurembo rwanyu nimumpamagare nze mu nsengero zanyu mbasengere bibabwesha guze bibanige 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 kandi n'amasengesho nsenga niyo ntagera mu rugo rurembo rwanyu arabatitiza arabatitiza Yesu ari muri gewe Yesu ni igihangange nta umuhangara ndi muri Yesu rero na wari muri gewe abarangi mwitonde terabwoba ryanyu murazano ni ngiye kubabwira gikomeye ni mwizera ya magambo ari muri iki gitabo ni mwizera iyi bibiliya ni muyizereremo muyikomereremo iri jambo rirakomeye iri jambo rikiza abarwayi iri jambo rikiza ibyaha iri jambo ryirukana abadayimoni mu izina rya Yesu umva rero ukuntu mugiye kwirinda abazimu n'abadayimoni ukuntu mugiye kwirinda imbaraga mbi z'abarozi z'abarangiza batatse ni mufate iyi bibiliya ni murangiza muyirambure ni kubaho umuto kwirukana abazimu n'abadayimoni mugire mutya abarangi banyurira kuri iyi telefone abapfumu banyurira kuri iyi telefone abashika banyurira kuri iyi telefone mufata squatter kuko iyi telefone irimo umuriro w'Imana iri nk'umuriro utwika nago rero ibyo mbabwira ari ukubabesha bapfumu barangi bakonikoni bafite imyuka mibi mu izina rya Yesu iyi nimero yanjye ya 0788 42 6635 irakwikiye irashimangiye muri Yesu iyi telefone irashimangiye ibyo mwibwira rero ngo byo kuroga no gushikira kuri telefone swata abantu mu nzego zose ibavugiramo ni ibiki ntimuza mwarembye mu gakira none ngo ntaga barangi batangiye kuza vuga ngo twebwe tuvuza gakondo ahubwo none reka mbaye ritangazo iyi miti mwirirwa munywa hirya no hino imiti imiti babagurisha mujye kwa muganga muyoboka abaganga hari ibintu mwihaye ntazi ibyo aribyo mujye mu baganga bakizungu muve mu bapfumu n'iyi miti mwirirwa muhoro bya ngo muranywa mwitonde cyane hari abantu babwira ngo ngimana yarambwiye ngo njye mvura ngo mvurishe imiti y'imiti kinyarwanda ngo nindangiza ngo nyisengere gukiza kw'Imana nago hitabira yifashisha ubutabirano bw'abarozi n'abapfumu n'abarangi gukiza kw'Imana nako kanya cyangwa igakoresha abaganga babyigiye wowe urasanga abantu bigiye mu bintu by'uturuli bigiye mu bintu byo kurara babandwa baterekera ngo ugiye gushaka amakiriro kuri abo bantu ugiye gushaka amakiriro ku barangi ugiye gushaka abakiriro kwa Ryangombe mugiye gusesera hano mutubindi mutumuga mugiye gusesera kwa Sarungu eh mu izina rya Yesu Kristo ikindi nshaka kubabwira ni wumva ibintu bigendagenda muri parafo biyitigisa ukumva ibintu bigendagenda hejuru y'amabati ukumva ibisimba ukumva inyamaswa ibisiga birabikibira biravugira hejuru y'inzu yawe gyutwika abazimu b'abadayimoni twika imyuka mibi y'abarangi twika imyuka mibi y'abapfumu twika imyuka mibi y'abakonikoni ibyo bintu biba binje ikindi abantu bafite imiswa mu nzu zanyu mufata amazi ashushye musenge abantu mufite imiswa mufite intozi mufite ibisimba bigendagenda mu nzu yanyu byagiye byubaka ibigure nimufata amazi musenge musenge amazi ashyushye mubitwike mubikubure bigende mu izina rya Yesu aho niho abadayimoni banyurira ntukemere ko ibisimba biza mu nzu yawe byo byici funga muragatsindwa n'Imana muri bene gahini pu abantu twirwa gupfusha wagize ngo bari kwicwa n'izihempfu erega ibintu mvuga ntago naje gunago naje guteranya abantu cyangwa kugira ngo abantu banga abandi giye ntago ari kunkora ariko nsengera abarwayi benshi muri iki gihugu niba ari umuntu umaze gusengera abarwayi benshi ndimo nsengera abarwayi benshi no mu nsengero bagakira urabyumva kandi bakabaza n'abararembye bamwe baramugaye kugira ngo bakire imyuka y'abarangi igatangira kuvuga twebwe turi abarangi twamukubise amahembe twamuteje ibintu none mutangiye kuburana mutangiye kuburana uterwa n'imyuka y'abarangi uterwa n'imyuka y'abapfumu wowe urarota inzozi mbi wowe ufite ibyago bigiye bitandukanye dore intsinzi nkuzaniye kurikirana neza usobanukirwe umuntu wahindutse cyangwa se ni umuntu uri mu nzira yo guhinduka watangiye kugira ibyiringiro by'iyi bibiliya watangiye kwizera ko ijambo ry'imana ryo ridukiza watangiye kwizera ko ijambo ry'imana ryo ritubohora watangiye kwizera ko ari ahadukirizwa no gukira urabikora ubundi wirukana imbaraga mbi zose n'ingenza zose n'amaneko zose z'amafuti zikuneka mu bintu bidafite umumaro utwika abazimu n'abadayimoni usengera abantu ufite noneho ingo zirimo abantu bitwa ko bakijijwe biteye ubwoba iyo bakijwe bakagenda gake gake ntibagende mu mbaraga za Yesu bakagira Yesu wo ku munwa ntibagire Yesu wa wundi wo muri bibiliya wa wundi dusoma twizera wicaye iburyo bw'Imana
cyangwa uri mu ijuru, Yesu uzaha abantu ubugingo, naba ariwe twizera, naba ariwe mwizera, abarangi bazabica, abapfumu bazabica, ariko nugira Yesu uzatanga ubugingo, uzatwara itorero, wapfiriye itorero, uwo Yesu ukamugira agakorera muri wowe, naga abarangi bazakuroga, naga imyuka mibi izagushyikira, naga izagera mu nzu yawe, nizagera ku bana bawe, kuko uri kumwe n'umugabo ukomeye ariwe Yesu Kristo yaranesheje. Haleluya. Ukayakumva ku mubantu barashaka nibabya ari umuntu wamamagaye arambwira ngo mu muryango wabo nta muntu n'umwe ujya ubyara, ngo mubashatse mu bavandimwe n'abandi bantu bo mu muryango kwa basaho bashatse nta n'umwe wabyaye. Icyo kintu nimukitekerezeho, ni gute abantu urugo rwose abana bavuka mu rugo rumwe ntibashobore kubyara, abo kwa se wabo ntibashobore kubyara? Ibyo nimubitekereze, izo ni imbaraga mbi zibarwanya kandi zibahiga. Urabyumva? Mu bakobwa batanu, batandatu, barindwi, bose babuze abagabo, babuze abasore babakunda, bagenda babuze abo babakunda. Ikindi, ukarambagizwa urugo nirubeho, ukarambagizwa ndetse bikagera ku rwego mutangira kwiyereka imiryango, mukagera igihe mupanga gahunda z'ubukwe, ubukwe ntibubeho, ntumenye ibyakubayeho, ugakuramo inda buri munsi, ugakunarekana buri munsi, ugakuramo inda none mu mezi angahe, ugakuramo indi mu mezi angahe, ugakuramo indi, ibyo byose ntutekereze ibyo ari byo. Iyo ni imyuka y'abarozi, ni imyuka y'abapfumu, ni imyuka y'abakonikoni iri gukora ibyo ngibyo. Abantu ntimutahure ngo muvumbure mumenye. Umuhunda agakiza kabonerwamo, nimwinjire muri Yesu, nimuve mu manjwe y'amadini atabafasha gukizwa, mwihane ibyaha byose, musobanukirwe uburyo mukwiriye kwegera Imana, musobanukirwe uburyo mukwiriye gusenga, musobanukirwe uburyo mukwiriye kwiyana, mwuzure umwuka wera, mwambare imbaraga zitavogerwa n'abadayimoni, nimwambare imbaraga n'umwuka wera bikomerere muri mwebwe. Kindi mwiyamure ibintu byose bibaremerera n'ibintu byose bibatsikamira. Ndashaka kubabwira ngo nta wundi agakiza kabonerwamo, nta wundi tuboneramo amahoro uretse Yesu Kristo, uretse kwihana ibyaha. Ikindi, hari ibintu byabatwaye, isi yarabajyanyira bakurura, mwabaye inshuti n'isi, isi yarabakaranzira bakamura, ntabwo wabatandukanya n'abarokore, kugira ngo ubone umurokore wa nyawe biragoye, kubera ko isi yabafashe mateka, abadayimoni babafashe mateka, abarangi babafashe mateka, imyuka y'ikuzimu yabafashe mateka, urararana n'abapfuye, urarara ibintu bigusambanya, urarota inzoka, urarara mu buriri, ijoro n'ijoro ryo kuruhukiramo, n'ahantu abantu bakwiriye kuba basinzira. Imana yaturemeye ijoro ngo turiruhukemo ku bantu bakoze amanywa, none ijoro abantu bararara bahangayitse, barabura ibitotsi, bararara barota nabi, bararara barota ibasambanya n'ibibaniga, ibintu byinshi biteye ubwoba kubera kudasobanukirwa neza uburyo abantu bahagarara muri iyi nzira, uburyo abantu badasobanukirwa neza uburyo bakira Yesu wa nyawe. Ufite Yesu wa Pilate, barakubatije ku gahanga cyangwa batijwe mu mazi menshi cyangwa warakomejwe cyangwa ufite imirimo ukora, ariko ntabwo wakiriye Yesu wanjye. Erega ibi bintu nibatangaze. Hari umugabo witwa Nikodemu yigeze abaza Yesu mu gihe Yesu yigishaga inyigisho zo kubyarwa ubwa kabiri no kuvuka ubwa kabiri. Nikodemu ngo nijoro yaramwegereye haramubaza ngo umuntu yabyarwa ubwa kabiri ate? Ese yasubira mu nda ya mama we? Yesu arangije amubwira ati eyi niko Nikodemu we, ukaba umwigisha w'abantu utaramenya iby'iyo nzira, utaramenya uko bikorwa. Hari abakristo benshi mumeze nka Nikodemu, niyo mpamvu mwatewe, niyo mpamvu mwugarijwe. Abakristo nyabo bashaka kujya mu ijuru, bashaka gutsinda abazimu n'abadayimoni, aba bakristo ba nyabo birinda kwanduzwa, haleluya, n'ikintu cyose kibonetse cyo ku isi, ahubwo bahora bafite inzira zigana mu ijuru, ahubwo bahora bavuga iby'Imana. None wa murokore we, Pasiteri Musenyeri Bishop, wowe uhagarara imbere y'abantu, wowe witwa ngo uri umukristo, tekereza neza, wirirwa mu biki, urara mu biki, aho uri, aho ukorera, uhamya Yesu, uvuga Yesu, cyangwa wirirwa wivanga? Warafashwe mateka, warafashwe bamaso kugira ngo ukanguke umenye ibiguhiga n'ibikurwanya, utarabasha kumenya uburyo umukristo agenda n'uburyo yitwararika, uracyafite akaga, uracyajijiriwe ku mugani wa babandi, ufite imyuka mibi kugendaho. Mwakire Yesu, Yesu aguha ubwenge bw'imyitwarire yawe. Umuntu ukijijwe ntapfa kugenda uko yishakiye, umuntu ukijijwe agendana na Yesu, umuntu ukijijwe ayoborwa n'agakiza, umuntu ukijijwe ntago yiyobora, umuntu ukijijwe ntago yigira ibyo abandi bose bigira, umuntu ukijijwe atandukana n'abandi bantu bose bataramenya uwo mwami, bataramenya umucunguzi w'ubuzima bwacu.
ibintu byose bibaremerera n'ibintu byose bibatsikamira ndashaka kuba muri ibintu byose bibaremerera n'ibintu byose bibatsikamira ndashaka kuba abantu bazi ko kuba barakijijwe kuba dasambana kuba tiba kuba taroga kuba tajya mu bapfumu kuba tarwana kuba dakora ibyo bya ngo niko gukizwa gukizwa biri mu nchingano nyinshi biri mu nzira nyinshi gukizwa kutarimo kwizera ntacyo bimaze gukizwa kutarimo kumenya gutegeka no kwirukana abazimu n'abadayimoni ntacyo bimaze kuvuga naho ngo warakijijwe ngo wanze gukora ibyo niba ari amategeko niba warakijijwe n'ibintu bijyanye n'ibyo wibwira ubwo abasirikare bakurusha gukizwa kuko umusirikare bamwohereza muri Nyungwe bakamwohereza mu Birunga hakonja akagenda akajya kurinda umutekano w'igihugu ibyo bintu rero ntaga gakiza kagarukira mu kwirana ibyo byahaguza ahubwo gakiza tukabonera ahantu henshi tubona gakiza mu kwizera tubona gakiza mu gutegeka tubona gakiza mu kumenya uburyo uhagararana na Yesu ikindi abantu bavuga ko bakunda Yesu ariko abantu barabeshya benshi barabeshya reka mbabwire iyo nasengeye abantu bagakira indwara na yindi mpano idasanzwe mba nako nakoresheje iyo nasengeye abarwayi sinkoresha amazi sinkoresha mushwari nta kintu na kimwe nkoresha ndasengera abarwayi mu rusengero bagakira mwabyumvise ikiganiro cyabanjijeho nsengera abarwayi bagakira indwara zigiye zitandukanye icyo gihe nizera Yesu kwaje gukiza abarwayi nizera ko Yesu agiye gukora ibitangaza mu rusengero reka mbabwire niyo ndi mu rusengero ndabwira ati nimwakira ubutumwa bwiza Yesu yampaye mukakira ijambo ry'Imana neza abarwayi muri hano murataha mwakize kandi bataha bakize uwo ni Yesu mba nashyize imbere ntabwo ari njye nsenga Imana yarize wishyira imbere nshyira Yesu imbere nshyira ubutumwa imbere bukagenda bugakorogoshora imitima y'abantu bugakorogoshora ubwonko bw'abantu uko bakira ijambo ry'Imana abadayimoni bagenda bapfupfunuka basohoka abantu bakaza gukira indwara zose gutyo Imana yacu nishimwe rwaye indwara zimwe mugahora murwara imigongo nk'uwo mubyeyi wambwiye ukuntu agendera mu kagare famiye yabigendera mu kagare ibyo byose mukabyakira mukabyemera bakabagiriraho ubufindo abandi bakarara barota ibintu bibasambanya abandi bakarara barota abapfuye bakarara barota barya ibintu by'inyama bakarara barota birukankanwa n'inyamaswa bakarara barota inzoka zirimo zibizingitiranyaho zibarya ibyo byose bikababaho hari umubyeyi w'i Burundi wambwiye ukuntu ngo inzoka zijya ziza zikamuruma ngo hari n'izijya zimwinjiramo akaryama agasinzira agatuza niyambara imbaraga z'Imana ngo asenge cyangwa ashake n'abakibazo abanyamasengesho se murababona yuko bose abenshi bagiye bavangavangwa kugira ngo umenye umuzima biri bubagore kumenya umunyamasengesho n'umurokore muzima wabasengera ngo abadayimoni babavemo biragoye kuko abanyamasengesho benshi barashaka amafaranga abanyamasengesho benshi barashaka kwikuza abanyamasengesho benshi bamaze gutwarwa n'iby'isi murakureye abanyamasengesho buzuye umwuka w'Imana murakureye abanyamasengesho bukuri murakureye abahanuzi bukuri murabakura he ko benshi ari ibisambo niyo mpamvu rero nshaka kubigisha kwisengera nshaka kubigisha kwirukana izo nzozi mbi ndashaka kubigisha gusenga mukirukana izo nyatsi ndabibaha ku buntu ndaje mbagira inama mwebwe mukurikirana ikiganiro nimucikwe tubane usobanukirwe ibiguhiga n'ibikurwanya n'ibikubaho byose n'iso mbaraga z'abarozi z'abapfumuzi kugendagendaho imyuka mibi y'abarangi ibana nawe mu rugo rwawe ibana nawe mu bucuruzi ibana nawe mu buzima bwa buri munsi iyo myuka mibi mugomba gutandukana nayo mu izina rya Yesu. Soje mbifuriza ibihe byiza Yesu Kristo nashimwe nshuti mukundwa mukunzi wo dukurikirana uri hirya no hino mu bihugu byose bigiye bitandukanye amahoro y'Imana abane namwe ndinsenga Imana Elize anubundi ngarutse hano muri studio ya Isaro TV kugira ngo tuganire turuganire ku magambo y'Imana ariko turaganira no mu kiganiro nashyize kuri YouTube kijyanye n'imyuka mibi y'abarangi ndetse n'indi myuka mibi abantu boherereza abantu uburyo iyo myuka mibi yica abantu uburyo duhura n'ibyago bigiye bitandukanye rero ndashaka kugira ngo turebere hamwe icyo umuntu yakora kugira ngo yirinde imyuka mibi y'abarangi imyuka mibi y'abapfumu imyuka mibi y'abakonikoni ibangamiye ubuzima bw'abantu benshi bagiye batandukanye aho turaza gusobanura neza ku by'imyuka n'uburyo ikora n'ibimenyetso byayo n'imifatire yabyo cyangwa se kugira ngo usobanukirwe ibyubamo n'ibikubaho byose ubisanishe nibyo ndibuze kukubwira noneho rero ikindi ndashaka gufasha abantu kwiga gusenga no kwisengera bakamenya inzira bakwiriye kunyuramo kugira ngo babashe gusenga Imana
kuko abantu benshi bari kumpamagara nyuma y'iki kiganiro nahamagawe n'abantu benshi kandi ubwo nirinze gushyiraho nimero yanjye ariko barashuguritse nimero barayibona mu bindi biganiro nayo nanze kwishyiraho ko nanze ko nzahamagarwa n'abantu benshi rero abantu barahamagara bambwira ibintu byinshi bitandukanye turuze gusubiramo turebe neza kugira ngo uze kugira byinshi wungukiramo ndagusaba kugira ngo ntuze gucikwa n'iki kiganiro usobanukirwe ubuzima bwawe niba burimo iyi myuka mibi yabarangi imyuka mibi y'abapfumu ese niba iyo myuka mibi kuriho iri umuryango wawe urakora iki biragenda bite urasenga ute amasengesho kugira ngo Imana ize kuyumva urabikora gute birasaba ryo kugira ngo uze kubana natwe iki kiganiro gikurikirane kugeza atugeze ku musozo nshimiye rero mwe mwese mwagiye mutwandikira muri commentaire Imana ya mahoro ibaho umugisha kandi ngashimira abantu bo mu gihugu cy'u Burundi muri kudukurikirana cyane ku isi hirya no hino abantu bari kudukurikirana cyane abambere ni mu Rwanda agakurikiraho abantu bari muri Amerika agakurikira abarundi bari kuza ku mwanya wa gatatu Imana rero ibaho umugisha ibindi bihugu Canada n'ibindi u France n'andi bigenda biza hasi ariko u Rwanda Amerika n'u Burundi na Canada ibyo ni bihugu bine biri ku mwanya w'imbere ari nk'abanyarwanda cyangwa se bumva ikirundi badukurikirana Imana ibaho umugisha kandi mwe mutwandikira nyine message zanyu turazibona murashima kai ni byiza kai nange biramfasha kuko message mu nyandikira hari zo ndazisoma rwose ntuzagira ngo sinze soma ahubwo buryo kuzisubiza nibwo bungora ariko ndazisoma kai ndabashimira rwose pe kuko mu byo mutwandikira tubikuramo imbaraga ndetse tuka usibye ko giye byinshi mbambizi harimo nabavuga ibabaho ariko ibyo byose ni byiza kugira tujye tubiganirira hano niyo mpamvu mbabwira ngo iki kiganiro mukigiramo uruhare mutanga ibitekerezo byanyu mwandika muri commentaire kuko commentaire yanyu turayisoma n'abandi bakayisoma nabagiye bakira indwara mu gihe tuba twasengiye abarwayi mujye mwandika muri commentaire Imana ya mahoro rero ibaho umugisha ni munyemerere cyane tubanze dusenga Imana twubaha Imana tuzirika imyuka mibi y'abaruzi y'abapfumu y'abakonikoni imyuka y'abarangi myuka mibi iri kuzengereza itorero iri kuzengereza isi iri kwica abantu nyuma tuze dusobanura tukinjira mu kiganiro cyacu nyirizina tureba ibimenyetso biranga iyi myuka mibi ndetse n'uburyo dushobora kubicika kugira ngo dutandukane nabyo reka dusenga Imana mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo data twese uri mu ijuru ishimwe n'iryawe icyubahiro n'icyawe nawe muzagisangira ku isi kuko nabagiye bagereranya kwishakamo ibyubahiro wagiye wakumbanya uwo ni nka Herode n'abandi bose nta ukwiriye kubahwa rero nta n'ukwiriye gupfukamirwa no gusengwa uretse Yesu Kristo wenyine Mana turagushimye rero umwanya nk'uyu turagushimye kubwo imitima yacu n'imibiri yacu ukomeje kuturinda no kubana natwe nuwongiye kumuzana bene data imisi yari itambutse tugiye kuganira ndi nyinze ngo umfashe ururukire kubana nanjye ubane n'umutima wanjye ubane n'ubwonko bwanjye akanwa kanjye ubane nako kugira ngo ibyo mvuga bituruke mu ijuru ntibive mu kanwa kanjye umpe imbaraga z'ubusobanuro kandi buri muntu wese aze gufashirizwa muri iki kiganiro ndi nyinze kugira ngo imyuka mibi yose tuyizirike tuyihambirire mu izina rya Yesu ndirukana imbaraga mbi zose zikoreshwa n'abarangi imbaraga mbi zose zikoreshwa n'abapfumu imbaraga mbi zose zikoreshwa n'abarozi iyo myuka mibi yose ndayitwikisha amaraso ya Yesu Kristo muriro w'Imana utwika ururukire gukongura no gusenya izo mbaraga mbi z'abagome n'abagambanyi imbaraga mbi z'abapfumu mu izina rya Yesu Kristo kandi Imana unyemerere ukuriza abantu muri iyi cano bagende bakura bunguke byinshi bituma babasha kumenya uburyo barinda basenga kugira ngo barindire imiryango barindire ubuzima barindire imitungo barindire ubwenge barindire imibiri yabo kuko isi rugarijwe satana rugameze nabi Imana tugire neza kandi dufashe muri byose turengere mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Imana ya mahoro iduhana umugisha kandi itugirire neza tugiye kwinjira umwanya mwiza wo kuganira ariko kandi nanone iki kiganiro nashyize kuri cano cyatumye abantu benshi mvuze benshi si mvuze bakeya abagikurikiranye kiravanga Rwanda we iri dini ryica abantu leta yarihaye ibyangombwa ite koko Rwanda we iri dini ryica abantu leta yarihaye ibyangombwa ite koko yego Rwanda we iri dini ryica abantu leta yarihaye ibyangombwa ite koko icyo kiganiro ni ikiganiro abantu benshi batumye mfunguka mu mutwe nongera kumenya ibiri mu bantu nubwo umwuka wera binsobanurira nubwo Imana ibimfashamo nkabimenya ariko none hari ibintu bagiye bambwira ngumva binteye ubwoba nuvuga ngo abantu nabo benshi nibaze gutahura ibibabaho n'ibyo babamo n'ibyo banyuramo ni mu buzima bwabo
abantu bagafata ibyo ngibyo ngo nuko nyine nuko bimeze ariko mu byukuri satani ari gukora umuhenerezo satani ari gukora nkuzapejo satani afite abagabo ingabo nyinshi satani afite arimara arica abantu munsi kuwundi yabonye aho yinjirira yabonye urwaho abarukore barasinziriye isi yarabatwaye ibyaha birabatwara ubutunzi burabatwara bibagirwa ko arabashitsi nabimukira kandi bibagirwa ko twebwe abakristo abizera Yesu Kristo nago turwanywa nabambaye umubiri sa naga ari ingabo zindi ahubwo turwanywa n'imyuka mibi y'ikuzimu myuka mibi ikomoka kuri satani myuka mibi yo mubarangi myuka mibi y'abapfumu myuka mibi y'abacwezi myuka mibi ya ryangombe imyuka mibi y'uburyo bwose ikorera hirya no hino ku isi iyo myuka mibi irwanya abantu b'Imana kandi impamvu imyuka mibi irwana cyane ku buryo ibonye agahenge ikora amanywa n'ijoro nta guhumeka nuko amasengesho y'abana b'Imana cyangwa se gukizwa kw'abana b'Imana cyangwa se ijambo ry'Imana ry'umwimerere ritwika abazimu n'abadayimoni ritwika satani ejo bundi ahantu muri bwumve twasengeye abo bantu dufata imbaraga mbi z'abaruzi zari mu rusengero aho icyo kiganiro kubakibonye kubatakibonye n'icyo nabuze mbabwira twajyaga gusengera abantu umuntu akavuga ngo watangiye kwigisha turashya watangiye kwigisha uko wigisha tugenda dushya cyangwa se ati nkumva ibintu kugenda binsohokamo ijambo ry'Imana gukizwa no gusenga bitwika abazimu n'abadayimoni satani rari yabonye abantu baguye biba byoroshye cyane niyo mpamvu mubona abadayimoni babaye benshi ibyaha byabaye byinshi ubugome bwabaye bwinshi abantu baricana umunsi ku wundi nahoze ndeba n'amakuru ya televiziyo BTN mbona nako ya kuri BTN oya ne kuri YouTube kuri YouTube nahoze ndeba amakuru mbona umugabo watemye umugore we amaze kumutema abana barebera ngo amukata ijosi akana gato k'imyaka nk'itandatu karavuga ngo yafashe umutwe wa mama ngo awushyira mu ndobo ibyo byose kuriya umva umugabo yishe umugore yishe umugabo umwana yishe sekuru ni byinshi mugenda mwumva hirya no hino utwo dutendo twose ni satani kudukoresha kuko satani ni umurimbuzi naye bireva ngo ni umurimbuzi ni umwanzi w'ibyiza ni umwanzi w'amahoro ni umugome ni umugambanyi ni mbese ni mubi cyane afite rero abakozi bamukorera hari abadayimoni bakagombye kuba bakora ibyo ngibyo b'imyuka mibi ikomoke kuzimu ariko noneho ubu n'abantu basigaye baratunze iyo myuka mibi bayitunze mu ngo zabo bayitunze mu nsengero zabo ndeka mbyite insengero bazitunze mu ndiri zabo bakabishumuriza abantu bakabyoherereza abantu bikabica noneho rero ikintu cyaje kuntera ubwoba cyaje kuntangaza hari umudamu umwe yampamagaye ari hanze ambwira ukuntu iwabo muri famiye abantu bagera kuri batandatu bose bagendera ku mbago abandi bagendera mu tugare mwabyumvise neza ari we uwo wampamagaye agendera ku tugare n'undi agendera ku tugare abandi bagendera ku mbago umuryango uvindi imwe utagira ngo mwakagira imana mwe aba bantu musengera mu yahe madini ku buryo mudashobora gusobanukirwa imyuka mibi batera iyo ariyo none se niba mudasengera muri ayo madini muroti iki undi muntu akakubwira ati ubi wacu umuryango wacu twarize nibyo bagiye bambwira ati wacu twarize turaminuza dufitemo abantu bafite za PhD abafite za doctor abafite iki atari ko nta kazi tugira hati ugasanga turi batatu twarize twaraminuje ariko nta kazi tugira murumva icyo kintu hari n'undi wampamagaye yambwira ukuntu ngo bapfushe inka buri kwezi kwa 12 ngo bapfushe inka bagapfusha inka yipfishije ntibatahure ibiba ukumva undi muryango ngo abantu ngo buri mwaka bapfusha abantu buri mwaka bagapfusha abantu ntutekereze ibiba ibibakorerwa byose n'umenye inkomoko zabyo undi akakubwira ati mu nzu iwanjye haba imiswa myinshi yagiye mu nzira cukura ijya abantu hose iracukura kandi inzu yacu ni sima ntumenye ibyo ari byo kubera iki kubera ko abantu badasenga kubera ko abantu bategera imana rero icyo nshaka kubabwira ni iki iyi myuka mibi irimo yica abantu irimo ikindagura abantu reka mbanze nsobanure muri detaye ibintu iyi myuka mibi uburyo nakwimenyetso bikwereka ko mu muryango wanyu hari imyuka mibi nimara kukwereka ibyo bimenyetso rero turajya muri bibiliya dusoma amagambo y'imana twerekana uburyo abantu bakwiriye gusenga n'uburyo bakuru abantu bakwiriye kurwanya izi imbaraga mbi n'uburyo badakwiriye kuzitinya ahubwo bakimika Yesu mu mutima wabo kugira ngo barwanire kandi abaneshereze nta wundi agakiza kahawe nta wundi agakiza kabonerwamo cyangwa se n'ahandi tubuhokera uretse muri Yesu Kristo uko niko kuri rero abantu benshi ntibasobanukiwe uburyo barwana n'iyo myuka mibi aravuga ati ndakijijwe narabatijwe atariko ibintu biraniga atariko ibintu bigira gute oya da
ntago wakiriye Yesu muzima Yesu wanyawe wakiriye Yesu wo kumazina ujya mu idini barakubatiza kubatizwa wibeshya ko wakijijwe uranakomezwa cyangwa urahazwa wibeshya ko wakijijwe ujya muri korali uraririmba wibeshya ko wakijijwe ayo ni amarangamutima na kanuni za kanisa cyangwa se amahame y'amadini mubarizwamo gukizwa si ukuba wagiye mu mazi menshi gukizwa si ukuba uririmba gukizwa si ukuba uri umuvugabutumwa gukizwa si ukuba uhanura gukizwa si ukuba werekwa izo hari n'abantu bajya bambwira ngo basenganye n'umuntu ngo umuntu ngo arabahanurira ngo arabwira ngo ngo nabonye ngo urwaye kanseri arwaye kanseri none biragenda bite cyangwa se ngo mbonye ngo ugiye gukora impanuka umuntu agakora impanuka agapfa cyangwa se agacika amaguru ese nta zindi imbaraga z'Imana zihari zo kurwanya no kuraho ibyo bintu kugira ngo biveho rero birasaba kugira ngo uze kubana natwe reka manze mfashe abantu kugira ngo basobanukirwe ibintu bibabaho kuko benshi muri benshi arabagiye bandika muri commentaire n'abanyandikiye kuri WhatsApp n'abampamagaye mwese abantu benshi bamamagaye ntago bari bazi bibabaho hari ibiganiro nkora bikabakangura nangira icano narabwiye ngo muzumva ibyamatwiyanya atigeze yumva mubona ibyamaso yanya atigeze abona ibyo bintu byose rero nibyo tugiye kubasobanurira ndetse mbasobanurire n'uburyo hari abantu biyita abakozi b'Imana b'abahanuzi kandi ari abarangi akaza akaguhanurira ngo mbonye ukora impanuka kandi akazayiguteza warangiza wacika akaguruta Imana yari yarabimbwiye bwahe kandi ari abarangi aba bantu bitwa barangi bafite ubushobozi bwo guteza indwara bakanazikuramo abantu urabyumva aba barangi nabonye hari nabaje kwandika kuri cano bashaka kwerekana ko idini y'abarangi ari idini nzima ngo bavuza gakondo bagira gute ahubwo minisante ikwiriye gukora ukuntu igenzura abantu babarangi ibintu bavura bavurisha ibintu byo gutsindagiramo abantu imyuka mibi abantu bakarara barota inzoka abantu ibintu biri bibaniga abantu bagapfa reka mbabwire rero mwa barangi mwe mwatangiye kunyubahuka abarangi mwanyubahutse murimo murubahuka uwo mutazi murimo murubahuka uri muri Yesu Yesu uri muri nge ntatsindwa Yesu uri muri nge natinye imbaraga mbi z'abarangi Yesu uri muri nge natinye imbaraga mbi z'abakonikoni murahaguruka rero muhagurukijwe n'ubusa niba rero mwabarangi mwebwe mwatangiye kurakara kubera ko navuze ibyo mukora n'uburyo mwica abantu n'uburyo mubateza imyuka mibi mwabarangi mwe ngo mufite idini nyamadini nyabaki mwaba dayimoni mwe niba mubabazwa nibyo navuze mujye mu nkiko cyangwa se nimumpamagare mu idini ryanyu mbere ku buryo mwejaguza abadayimoni bari mu barangi urumva mwabarangi mbere yo kuza kuri icano yanjye mpamagara nze rero ngo si idini ngo ni ururembo nze mu rurembo rwanyu menagura ibintu byose mukoresha akayunguruzo ka bibiri mushyira ku meza mukabeshya none bariya abantu babwejagura ziriya dayimoni zibavugiramo cyangwa bariya abantu dufatira ahantu ni njyewe uri kuvugisha bariya bagore ni teatere tuba turimo se murazwi mwabarangi mwe abatabazi nabo babayoboka muri abakozi ba satani kuva kuri A kugera kuri AZ idini y'abarangi ni idini mbi idini y'abagome idini y'abicanyi idini iteza imyuka mibi nta soni mutangiye kunyubaho kamwabarangi mwe mwebwe nta mbaraga mufite Yesu yarabatsinze nta mbaraga mufite mwabarangi mwe ibyo kunyibasira no kumpagurukira rero nimumpamagare nze mu rurembo rwanyu nimumpamagare nze mu nsengero zanyu mbasengere bibabwejaguze bibanige bibanige kandi n'amasengesho nsenga niyo ntagera muri urwo rurembo rwanyu arabatitiza Yesu ari muri jyewe Yesu ni igihangange nta umuhangara ndi muri Yesu rero nawe ari muri jyewe abarangi mwitonde terabwoba ryanyu muraza hano muri komantere mukaza kwandika ubusa gusa murazwi ahubwo leta yahaye aba barangi ibyangombwa ite rwose RGB Minaroke, Minisante, mwinjire muri ibi bintu by'abarangi mu bicukumbure murebe neza kandi namwe ibageraho erega nakira abayobozi bakomeye nk'abasengera bagakira nakira abakoroneri jyewe nakira abantu bari mu nzego mu rwego rwa ministeri ndabakira nakira bameya nakira abantu mu nzego zose ibavugiramo ni ibiki nimuza mwarembye mugakira none ngo ntago barangi batangiye kuza vuga ngo twebwe tuvuza gakondo ahubwo none reka mbaye iritangazo iyi miti mwirirwamo nywa hirya no hino imiti babagurisha mujye kwa muganga muyoboka abaganga hari ibintu mwihaye ntazi ibyo aribyo mujye mu baganga ba kizungu muve mu bapfumu n'iyi miti mwirirwamo muhoro bya ngo muranywa mwitonde cyane hari abantu babwira ngo Imana yarambwiye ngo njye mvura ngo mvurishe imiti y'inyimiti y'Ikinyarwanda ngo nindangiza ngo nyisengere
gukiza kw'Imana nago hitabira yifashisha ubutabirano bw'abarozi n'abapfumu n'abarangi gukiza kw'Imana nako kanya cyangwa igakoresha abaganga babyigiye wowe urasanga abantu bigiye mu bintu by'uturuuri bigiye mu bintu byo kurara babandwa baterekera ngo ugiye gushaka amakiriro kuri abo bantu ugiye gushaka amakiriro kubarangi ugiye gushaka abakiriro kwa Ryangombe mugiye gusesera hano mutubindi mutumuga mugiye gusesera kwa Sarongo mu izina rya Yesu Kristo nimuje kwa muganga mwisuzumishe abaganga bacu Imana iri kubakoresha nahoze ndeba mu karere ka Burera ni Musanze hari abantu 40 nabangaye banyoye ubushera bwa humanijwe barabavura barakira hari abandi muhanga mwabonye imuhanga cyangwa ni mu ruhango mwabonye amakuru kuri televiziyo BTN kubayireba abantu nabo bagera kuri 50 ari bari ibiryo bakanywa amata muri restora bararwaye babajyana mu bitaro ariko kugeza uyu munsi n'amakuru turakire bapfuye barimo bari kugarura ubuzima ibyo kumva ngo warozwe ukirukanyira mu bapfumu jya kwa muganga banzu jya kwa muganga imbaraga z'abapfumu n'abakonikoni n'abarangi zose ndazisenya nzikubita hasi mu izina rya Yesu bariya ntago bavura ibyo babashiramo ni imyuka mibi ibyo mvuga wagize ngo ndimo ndababesha hari umugabo hano wabaye mu barangi ndamufite hano kuri channel yange Isaro TV ibyo bintu mujye munabyumva neza mu bisobanukirwe dore ngiki kiganiro muzakirebe mushaka kumenya iby'abarangi muri umugabo wabagamo yanditse igitabo ku mikorere y'abarangi yari yakizanye icyo gitabo yaje kukimurika naramwakiriye wowe uvuga ngo ntago murabagome babicana abarangi umva none yo kuntu avuga mbega we uwabafunga murakatsindwa n'Imana mumbabarire mbega we uwabafunga muragatsindwa n'Imana muri bene gahini pu nuko icyo kiganiro kivuga mbega we uwabafunga muragatsindwa uwabafunga muragatsindwa n'Imana muri bene gahini pu abantu twirwa dupfusha wagize ngo bari kwicwa n'izihempfu herege ibintu mvuga nago naje guteranya abantu cyangwa kugira ngo abantu banga abandi giye ntago ari kunkora ariko nsengera abarwayi benshi muri iki gihugu niba ari umuntu umaze gusengera abarwayi benshi ndimo nsengera abarwayi benshi no mu nsengero bagakira urabyumva kandi bakabazana bararembye bamwe baramugaye bagi kugira ngo bakire imyuka y'abarangi gatangira kuvuga twebwe turi abarangi twamukubise amahembe twamuteje ibinini none mutangiye kuburana muzumva icyo kiganiro ariko mwe muretse kukijyaho muzumva banze mwumva inama ngiye kubaha kugira ngo zize kubafasha muze gusobanukirwa neza icyo mukwiriye gukora n'uburyo mukwiriye kwegera Imana noneho rero nkurikiranye dore uburyo ugomba kugenzura imyuka mibi y'abarangi cyangwa se ibitero baguteza icyambere umuntu arakubwira ngo mu kwezi kwa gatandatu cyangwa kwa gatanu dupfusha umuntu ukabona murapfusha umuntu jumenya kuwatatwe n'imyuka mibi y'abarangi kandi nimvuga abarangi suko atari n'abandi bantu babapfumu n'abarozi ariko imbaraga mbi zose z'umwijima zihagarariwe n'abarangi aba bapfumu bose bajya gushaka imbaraga mu barangi aba bantu benshi bajya gushaka imbaraga abarangi ni imyuka ikomeye cyane ariko ikomeye idakomeye ku mana ni imyuka yiyoberanya ni imyuka ihanura ikakubwira ibintu biriho ukumva ibintu bakubwiye ukumva biri iwanyu mu rugo ariko byarangiza bakabiguhanurira barahanura bafinuragiye mbanze basobanurira abaribo abarangi rero bafite uburyo baroga abantu mu buryo bugiye butandukanye bashobora kohereza intozi wawe mu rugo bashobora kohereza inshishi bashobora kohereza ibi bya bindi babyita ngo ibihunyira uducurama tukazi wawe mu nzu bashobora kohereza imbeba bashobora kohereza ibinyenzi bashobora kohereza Marie Jose bashobora kohereza inzoki wawe bashobora kohereza ipusi wawe aba barangi bashobora kohereza umuyagi wawe bashobora kohereza inkubi wawe mujya mwumva inkuba ngo yakubise nk'icumi z'umuturage zirarangira zirya nimwe muzitekereza nk'inkuba zimwe zisanzwe abarozi bararoga bakubita inkuba ikazi gakubita ikahuranya abantu barangiza ngo imvura yaguye ngo inkuba ngo irazira kubitagura ngo yica abantu inkuba irabikora ariko n'abantu baroga inkuba hari nizo baroga zigakubita abantu izuba riva na mvura igwa hari imbaraga z'umwijima zamaze kubudika ziri kandi abarangi mushobora kwibeshya ko bakorera mu Rwanda gusa abarangi bakorera ku isi hose kugira ngo mubyumve
gusa bakorera mu Rwanda nuko abenshi ni nk'abatindi bo baroga abantu babi babahora ubusa iburayi cyangwa mu bihugu byateye imbere nka Amerika n'ahandi imyuka mibi y'abarangi ntago yitwa barangi nubwo kugira ngo bayita barangi ni izina ryavuye Uganda bayitaga ngo niba ari birungi niba ari barungi birungi urabyumva mu Rwanda babita barangi ni imyuka ikomeye y'aba Freemason y'aba Illuminati ni imyuka yica cyako ziburayiho ntago bo bayikoresha mu buryo bwo gupfa kwica umuntu gutyo gusa bica abantu bibitangaza bica abantu bazwi nkanje nsenga Imana Elize ndahigwa cyane mpigwa n'abarangi bo mu Rwanda ndahigwa n'abarangi bo ku isi hose ndahigwa cyane kugira ngo banyice nsenga Imana Elize nafite Yesu uri muri gewe nafite Yesu urarana nange nafite Yesu tugendana aba barangi banyica abarangi bamerera nabi iyi myuka mibi yamerera nabi ariko ndarinzwe kandi mfite abakozi b'Imana barirya no hino mu nsengero umunsi kundi Imana y'amahoro bamera umugisha kuba mu nsengero nari nimo insobanura rero ubwo mvuze uburyo bashobora kuba baza muri kiriya kiganiro nababwiye cyambere abantu bakurikiranye nashyizeho kibanziriza ikimuriho mureba icyakabiri kuri ikimuriho mureba narindi gusenga ntwika abazimu n'abadayimoni ntwika imbaraga mbi z'abarangi noneho umurangi arangije aravuga ati twebwe twazamukiraga mu miswa twanyuraga mu miswa tuzamuka tujya mu maparafo tujya mu nguni z'amazu bibera mu maparafo ukajya kumva ukumva ibintu birirukanka muri parafo y'iwawe ntubitekereze ngo nimbeba ukajya kumva ibintu birirukanka hejuru y'amabati yawe ugatuza ukumva ibintu by'amabuye birakubita ku mabati yawe ugatuza ukibwira ko ibyo bintu ari ibintu gusa biraho ngaho bisanzwe n'abazimu n'abadayimoni mwabyumvise n'abazimu n'abadayimoni mwabyumvise rero ibyo bintu bikaza bikaba mu ngo zanyu ntimumenye ikindi ugasanga umugore n'umugabo baragira mu cyumba baryamamo bagatangira gushwana no kutumvikana no kudahuza kandi muri salo nta kibazo bari bafite kandi bikaba kenshi ntutekereze kiri mu nzu yawe ntutekereze ko watatswe abantu bagahora batumvikana ugashaka icyo bapfa bagashaka n'icyo bapfa ubwabo bakakibura uzingwa barangi basenye uzingwa bapfumu basenye uzingwa barozi basenye kuntu zingana noneho ingo zirimo abantu bitwa ko bakijijwe biteye ubwoba biteye ubwoba iyo bakijwe bakagenda gake gake ntibagende mu mbaraga za Yesu bakagira Yesu wo ku munwa ntibagire Yesu wa wundi wo muri Bibiliya wa wundi dusoma twizera wicaye iburyo bw'Imana cyangwa uri mu ijuru Yesu uzaha abantu ubugingo naba ariwe twizera naba ariwe mwizera abarangi bazabica abapfumu bazabica ariko nugira Yesu uzatanga ubugingo uzatwara itorero wapfiriye itorero uwo Yesu ukamugira agakorera muri wowe naga abarangi bazakuroga naga imyuka mibi izagushyikira naga izagera mu nzu yawe nizagera ku bana bawe kuko uri kumwe n'umugabo ukomeye ariwe Yesu Kristo yaranesheje haleluya Imana yacu ni ishimwe cyane noneho rero abantu bagahora mu bibazo bigiye bitandukanye mu muryango birazenguruka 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 ukajya kumva ku muryango w'abantu bapfa bazira impanuka z'imodoka ntibatekereze ntihagire ubwenge bwo gutekereza ukajya kumva ku bantu barashaka nibabya ari umuntu wamamaga yarambwira ngo mu muryango wabo nta muntu n'umwe ujya ubyara ngo mubashatse mu bavandimwe n'abandi bantu bo mu miryango kwa basaho bashatse nta numwe wabyaye icyo kintu nimukitekerezeho ni gute abantu urugo rwose abana bavuka mu rugo rumwe ntibashobore kubyara abo kwa se wabo ntibashobore kubyara ibyo ntimubitekereze izo ni imbaraga mbi zibarwanya kandi zibahiga urabyumva mu bakobwa batanu batandatu barindwi bose babuze abagabo babuze abasore babakunda bagenda babuze abo babakunda ikindi ukarambagizwa urugo nirubeho ukarambagizwa ndetse bikagera ku rwego mutangira kwiyereka imiryango mukagera igihe mupanga gahunda z'ubukwe ubukwe ntibubeho ntumenye ibyakubayeho ugakuramo inda buri munsi ugakunarekana buri munsi ugakuramo inda none mu mezi angahe ugakuramo indi mu mezi angahe ugakuramo indi ibyo byose ntutekereze ibyo ari byo iyo ni imyuka y'abarozi ni imyuka y'abapfumu ni imyuka y'abakonikoni iri gukora ibyo ngibyo abantu ntimutahure ngo muvumbure mumenye umuntu agacuruza reka da hari umusaza njyangurira ubunyobwa bwo gusya uwo musaza afite imbeba zambeba zirya n'igitoki azagasanga zakimaze acuruza ibintu acuruza ibigori bimwe bivunguye by'impungure agacuruza ibishyimbo agacuruza ubunyobwa agacuruza amasaka acuruza ibinyampeke
stoka yose yarashize afite imbeba ziteye ubwo imbeba zikakwataka ntumenye iriva nirirenga baguteje inyatsi zinyuriye mu ntuza inyatsi zinyuriye mu mbeba imbeba zikazi wawe zikaza zikarya ntumenye ko inyatsi zageze gute inyatsi zaguteye ibyo byose rero mugomba kubivumbura iwanyu bakubaka ingo ntizirame urwubatse ntarumare mu mwaka cyangwa ibiri bose basenya wabikurikirana ugasanga n'uruhererekane ryo mu muryango wanyu ibyo byose rero iyo bavuze ngo ni karande ese karande mu byita iki abanyamadini bakunda gukoresha ngo ni karande nyine ikomoka ku bintu by'ibitongerano n'ibintu byo kubandwa n'ibintu byo guterekera ibyo bintu byose rero bikabugariza mugahora murwaye indwara zimwe mugahora murwara imigongo nk'uwo mubyeyi wambwiye ukuntu agendera mu kagare famiye yabigendera mu kagare ibyo byose mukabyakira mukabyemera bakabagiriraho ubufindo abandi bakarara barota ibintu bibasambanya abandi bakarara barota abapfuye bakarara barota ibintu by'inyama bakarara barota birukankanwa n'inyamaswa bakarara barota inzoka zirimo zibizingitiranyaho zibarya ibyo byose bikababaho hari umubyeyi w'uruwi Burundi wambwiye ukuntu ngo inzoka zijya ziza zikamuruma ngo hari n'izijya zimwinjiramo akaryama agasinzira gatuza niyambara imbaraga z'Imana ngo asenge cyangwa ashake n'ikibazo abanyamasengesho se murababona he ko bose abenshi bagiye bavangavangwa kugira ngo umenye umuzima biri bubagore kumenya umunyamasengesho n'umurokore muzima wabasengera ngo abadayimoni babavemo biragoye kuko abanyamasengesho benshi barashaka amafaranga abanyamasengesho benshi barashaka kwikuza abanyamasengesho benshi bamaze gutwarwa n'iby'isi murakuraho abanyamasengesho buzuye umwuka w'Imana murakuraho abanyamasengesho b'ukuri murakuraho abahanuzi b'ukuri murabakura he ko benshi ari ibisambo niyo mpamvu rero nshaka kubigisha kwisengera nshaka kubigisha kwirukana izo nzozi mbi ndashaka kubigisha gusenga mukirukana izo nyatsi ndabibaha ku buntu ndaje mbagira inama mwebwe mukurikirana ikiganiro nimucikwe tubane usobanukirwe ibiguhiga n'ibikurwanya n'ibikubaho byose n'iso mbaraga z'abarozi z'abapfumuzi kugendagendaho imyuka mibi y'abarangi ibana nawe mu rugo rwawe ibana nawe mu bucuruzi ibana nawe mu buzima bwa buri munsi iyo myuka mibi mugomba gutandukana nayo mu izina rya Yesu urumva rero bavandimwe ibyo bintu byose nibibona uzabicikute izo ndwara uzazicikute ibyo bihombo uzabicikute iyo mibabaro uzayicikute uko kudashaka uzabicikute reka tujye mu magambo y'Imana twinjire mbanze mbafashe kugira ngo abantu basobanukirwe neza uburyo abantu bakwiriye kwitwara muri izi mbaraga z'imyuka mibi reka dusome amagambo dusanga muri Zaburi ya 91 turahera ku murongo waho wa mbere dusome mu izina rya Yesu Kristo twumve icyo atubwira haravuze ngo uba mu rwisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose dusubiremo uba mu rwisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose ayo ni amagambo y'Imana dukurikizeho andi magambo dusanga mu byakozwe n'intumwa ibice byaho ni bine ibyakozwe n'intumwa ibice byaho bine dusome ku murongo waho ni dushaka turahera ku murongo wa gatanu turahera ku murongo wa gatanu byakozwe n'intumwa ibice bine ku murongo wa gatanu avango bukeye bwaho abatware n'abakuru n'abanditsi n'abanditsi n'abateranira i Yerusalemu na Ana n'umutambyi mukuru na Kayafa na Yohana na Erikisede na Alexandre n'abo umuryango bose w'abatambyi bakuru dusubiremo bukeye bwaho abatambyi abatware n'abakuru n'abanditsi n'abateraniye i Yerusalemu na Ana na n'umutambyi mukuru na Kayafa na Yohana na Alexandre n'abo umuryango bose w'abatambyi bakuru
babata hagati barabaza bati ni imbaraga ki cyangwa ni zina ki byaba ni cyangwa ni zina ki byabateye gukora ibyo. Nuko Petero yuzuye umwuka wera arababwira ati batware babantu namwe bakuru, uyu munsi turabazwa ibyo twagiriye neza umuntu wari umaze umuntu wari umaye kandi turabazwa icyamukijije. Haleluya. Murongo wa 10. Ariko nimumenye mwese n'abantu bose bo mu Isiraeli yuko ari izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, uwo mwabambye Imana ikamuzura, ari ryo ritumye uyu muntu ahagarara imbere yanyu ari muzima. Murongo wa 11. Yesu niwe buye ryahinyuwe n'abubatsi kandi ryahindutse irikomeza imfuruka. Murongo wa 12 ukomeye cyane ubusurinyeho. Kandi nta wundi agakiza kabonerwamo, kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo. Haleluya. Dusubire kuri iri jambo. Kandi nta wundi agakiza kabonerwamo, kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo. Haleluya. Imana yacu nishimwe. Ni iyihe mpamvu itumye nsoma aya magambo? Duhere mu iriya zaburi nasomye, iravuga ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Kugira ngo nsobanure aya magambo neza, mu gisirikari ntabwo nakibayemo, ariko dukurikirana amakuru y'igisirikari kuri za interinete, kuri za YouTube, ndetse hari no n'urugamba rwo kubohora iki gihugu rwo muri 90 ubwo FPR yari itangiye gahunda yo kubohora iki gihugu. Batweretse icyo bita indake yabagamo umukuru w'igihugu uyu munsi wa none Perezida Paul Kagame, aho yabagari cyangwa se n'abasirikari bagiraga indake babamo. Abasirikari bagira ubwihisho bashobora kwishamo ku buryo iyo bahuye n'ibisasu bikomeye cyane cyangwa bagiye guterwa no mu Isiraeli no muri Siri no muri kiriya gihugu cy'Uburusiya cyateye muri Ukraine. Muri Ukraine hari ahantu abantu bagiye bajyamo noneho bakajya bashyirwamo ibyo kurya, ku buryo ibisasu bimaneze bite babiterayo badashobora kugira ikibazo baba bagira ikibazo. Kubera iki? Bari mu ndake yo hasi yakozwe ku rwego rwo hejuru, ku buryo nta gisasu cyamanuka ngo kibageho. Bahoze berekana n'imirimo irakorwa abantu bariyo batuyeyo rwose, intambara iri kubera hejuru. Ibyo ni byo abantu bagerageje gukora. Hakabaho n'ibyitwa imitamenwa, imodoka cyane cyane z'abaperezida n'abandi bantu bakomeye ku isi barazirasa amasasu ntatoboka. Ijambo ry'Imana ryo rero riratubwiye ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Haleluya. Isi turimo, isi twicayemo, isi tunyuramo, isi dukoreramo, isi y'ubuzima turimo muri iki gihe ni isi yabaye mbi, ni isi y'umwijima, ni isi yuzuyemo abarozi, ni isi yuzuyemo Satani, ni isi yuzuye nk'abadayimoni, ni isi yuzuyemo kurengana. Noneho rero ijambo ry'Imana ryo riratubwira ngo kuba amaze kumenya Kristo, turi muri iyi si ariko yajugunyweho ikiremwa kibi cyitwa Satani kimaze imyaka ingana nk'iyi si imazeho. Kuko ikurikiranye kuza mu isi kwa Satani n'ubwo utamenya neza ngo ube wamenya ngo ni igiki n'iki, ariko uhita ubyumva. Kuko Satani yavuye mu ijuru azize kuba yahanganye n'Imana, amaze kumva ko Imana igiye kure mu muntu, kandi uwo muntu azarindwa n'ingabo z'abamarayika. Kwanza nta no kurinda ko nta n'ikibazo cyagombaga kubaho. Satani arivumbura ateza imyigaragambyo n'intambara ikomeye mu ijuru, bararwana. Abamarayika b'Imana n'aba Satani bararwana, bari ku ruhande rwa Satani, ko Satani ntabwo yagiraga abamarayika uretse abayoboraga. Barangije bararwana. Muri uko kurwana rero ngo cyakiyoka ari wo mwanzi ngo kiracibwa kiva mu ijuru. Bibiliya ivuga ngo wasugushije ishyano, kuko icyo kiremwa kikumanukiye gifite umujinya, kimeze nk'intare ishaka kuwiconshomera. Murazumva ibyo bintu? Satani rero amaze imyaka myinshi kuri iyi si. Bivuga ngo Satani akomoka ku ngoma ya Adamu, ku gihe cya Adamu. Kuko mwibuka neza ko Satani akora icyaha bwa mbere. Satani akora icyaha bwa mbere, hari icyo yakoreye mu ijuru. Icyaha cya kabiri Satani yakoreye ku isi ni icyo gushuka Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni. Amaze kubasuka rero ubwiza bw'Imana bubavaho. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo Imana yaje gushaka Adamu na Eva
ngo bumvisha imirindi witeka barihisha ngo adamuriye ngo numvisha ijwi ryawe ndihisha niki cyatumye wihisha aho ni wariye kuri cyagiti nakubujati n'umugore icyacya kabiri satani yagikoze ubwo yoshyaga adamu na eva bakimara gusohoka mu ngobyi ya edeni satani ubwo yahise akamatisi aba yicayeho n'umwanzi w'ibyiza iyi myuka mibi yabarangira rero mwumva ni imyuka munayisobanukirwa impamvu inakomeye kandi yigira iyerekwa ni imyuka yaciwe mu ijuru baba marayika bari bahagaze ku ruhande rw'Imana bakaza kuruvaho bakajya guhangana na bakajya kurwana n'aba marayika kubera kurwanya kuremwa k'umuntu baba andi bamanutse Yesu avuga ngo wasihugushije ishyano cyangwa bibiri tubwira ngo wasihugushije ishyano kuko satana kumanukiye ameze nk'intare yishaka biconshomera abadayimoni bamanukanye nabo nibo gisekuruza nibo bashibukirwaho n'iyi myuka mibi yabarangi mwabyumvise neza kandi mbibutse neza ko iyi myuka mibi ntipfa icyakoze turasenga imbaraga z'Imana zikamanuka zikayitwika ikava mu bantu ikagenda igasubira kuzimu cyangwa ikajya mu kidaturwa ariko ijambo ry'Imana ryo riratubwiye ngo mu gihe bimeze gutyo muri ako kaga muri iyo mibabaro yabo badayimoni ntibaboneshwa imbunda nako ntibarashishwa imbunda ntibaboneshwa jomeri niyo mpamvu nakiriye umusirikare ukomeye muri iki gihugu nkamusengera kandi afite amayisikoti arakomeye azikurashisha imbunda nyinshi zigiye zitandukanye ntiwagera ku rwego rwo kuba koroneri udafite intuza nyinshi wagize gute zo nyinshi ubuzi kuzirashisha dayimoni ntatinya imbunda iyi myuka nta kintu na kimwe kiyitinya na nako nta kintu na kimwe itinya iyi myuka ikintu itinya ni umuntu wibera mu rwijo rw'isumba byose agahama mu gicucu cy'ishobora byose haleluya agahama mu mana uwo nguwo niwe ufite uburenganzira haleluya bwo kudakorwaho n'iyo myuka mibi y'abadayimoni imana yacu ishimwe kandi imana yacu itugirire neza haleluya uba mu rwijo rw'isumba byose azabaho ngaho reka mbabwire rero umuntu ufite Kristo mu mutima we umuntu wihanye ibyaha umuntu udacukwa n'iyi singo iby'isi bimutware uwo muntu ararinzwe uwo muntu ari mu bwisho bw'isumba byose uwo muntu ari mu maboko y'Uwiteka ntabwo yapfa kwicwa n'abadayimoni igihe cye kitaragera yego niko bimeze hari abantu bambwira nkabwe atari ko rero iyo abadayimoni ntibakwiriye kubaturamo hari n'uwanyandikiye aramwe ngo se ngwerize ngo ejo bundi koko twumvishe ngo wari watewe n'igikeri ngo watewe n'imbeba erega kuba babyohereza ntibabura kubyohereza ariko ntago byangeraho byaza ngo binyigirizeho nkana ku mubiri wanjye Yesu arawurinze Yesu ari kumwe nanjye ndi mu rwisho rw'isumba byose ndi mu mababa y'Uwiteka haleluya uba mu rwisho rw'isumba byose ijambo ry'Imana ryo riratubwiye hariya muri mu byakozwe n'umwe ibice byaho bine duhereye ku murongo wa munani ngo kuko nta wundi ahangaha ni mu gihe intumwa zari zimaze kuzura umwuka wera zari zimaze guhabwa isezerano ry'umwuka wera muri icyo gihe ziranezerwa zuzura imbaraga yo kuvuga ubutumwa imbaraga yo kwihana ibyaha imbaraga yo kwirukana abadayimoni mu bantu noneho ngo hari umuntu wari umaze igihe kinini aremaye ngo ari imbere y'urusengero aho yasabirizaga ngo Petero na Yohana barahanyura bamaze kuhanyura ngo kirabasaba barabwira ati dutumbire ifeza n'izabu nabyo dufite ariko icyo dufite turakiguha wa muntu aba muzima Yesu amaze kujya mu ijuru bumvaga ko nta kindi gitangaza kizakoreka ariko Imana ishimwe kuko yatanze Yesu shimwe kuko watanze umufasha Yesu shimwe kuko utadusize nk'impfubyi Yesu shimwe kuko uri kumwe natwe nta kibasha kuduhungabanya utaturekuye Imana yacu nishimwe nta wundi twahawe gukiriramo no gukirizwamo uretse Yesu Kristo ndashaka kubwira rero wowe ubura amahoro ndashaka kubwira wowe ubuze ibyiringiro ndashaka kukubwira ngo nta wundi agakiza kabonerwamo nimwinjire muri Yesu nimuve mu manjwe y'amadini atabafasha gukizwa mwihane ibyaha byose musobanukirwe uburyo mukwiriye kwegera Imana musobanukirwe uburyo mukwiriye gusenga musobanukirwe uburyo mukwiriye kwihana mwuzure umwuka wera mwambare
imbaraga zitavogerwa n'abadayimoni nimwambara imbaraga n'umwuka wera bikomerere muri mwebwe ibyo ntago bibasha kwinjirwa n'abadayimoni wowe uterwa n'imyuka y'abarangi uterwa n'imyuka y'abapfumu wowe urarota inzozi mbi wowe ufite ibyago bigiye bitandukanye dore intsinzi nkuzaniye kurikirana neza usobanukirwe intsinzi nkuzaniye akira Yesu wanyawe akira Yesu ushoboza abantu kwihana akira Yesu mu mutima wawe ubundi ngurebe biribwiriza bikagenda mu izina rya Yesu Kristo abantu bamaze iminsi bakurikirana iyicano harimo abantu bayizereyeho bamaze kuyizereramo bambara imbaraga z'Imana bamaze kwambara imbaraga z'Imana ubu uyu munsi wanone ibyabahigaga n'ibyabarwanyaga nijoro imyuka mibi ibyabanigaga ibyabasambanyaga byamaze kugenda mu izina rya Yesu kubera kwizera ijambo ry'Imana ndashaka kugira ngo nze kuba ku musozo w'iki kiganiro ndaza kubaho ibiganiro muzakurikirana bikwigisha gusenga bikwigisha kwirukana abadayimoni bikwigisha kwizera bikwigisha gukomera bikwigisha gukizwa ibyo biganiro byakiriyemo abantu indwara zigiye zitandukanye na hano kuri iyi cano hari abantu batanga ubwo buhamya bagiye bumva ibiganiro nk'uku nguku bakabikirizwamo Imana yacu ishimwe ikindi cyakabiri ibyo biganiro nza ibyo biganiro ndabaha kubatara byumvise mugiye kubyumva bushya mwe mu byumvira mu ngo zanyu mujye mwongeza volume kugira ngo abadayimoni bari mu nzu zanyu basohoke mu izina rya Yesu Kristo ibyo mbabwira n'ukuri ibyo mbabwira n'ukuri mu rusengero twigisha ijambo ry'Imana abadayimoni bagatangira gushya no gusakuza Yesu tumufitiye icyizere Yesu turacyamwiringira uba mu rwisho rw'isumba byose azama mu gicucu cy'ishobora byose Imana yacu ishimwe Imana yacu yahabwa icyubahiro ndakubwira ngo mu nshuti mukundwa gerageza utandukane n'ibyaha ikindi mwiyamure ibintu byose bibaremerera n'ibintu byose bibatsikamira ndashaka kubabwira ngo nta wundi agakiza kabonerwamo nta wundi tuboneramo amahoro uretse Yesu Kristo uretse kwihana ibya ikindi hari ibintu byabatwaye isi yarabajyanyira bakurura mwabaye inshuti n'isi isi yarabakaranzira bakamura ntabwo wabatandukanya n'abarokore kugira ngo ubone umurokore wa nyawe biragoye kubera ko isi yabafashe mateka abadayimoni babafashe mateka abarangi babafashe mateka imyuka ari kuzimye bafashe mateka urararana n'abapfuye urarara ibintu bigusambanya urarota inzoka urarara mu buriri ijoro n'ijoro ryo kuruhukiramo n'ahantu abantu bakwiriye kuba basinzira Imana yaturemeye ijoro ngo turiruhukemo ku bantu bakoza amanywa none ijoro abantu bararara bahangayitse barabura ibitotsi bararara barota nabi bararara barota ibasambanya n'ibibaniga ibintu byinshi biteye ubwoba kubera kudasobanukirwa neza uburyo abantu bahagarara muri iyi nzira uburyo abantu badasobanukirwa neza uburyo bakira Yesu wa nyawe ufite Yesu wa Pilate barakubatije ku gahanga cyangwa batijwe mu mazi menshi cyangwa warakomejwe cyangwa ufite mukora ariko ntago wakiriye Yesu wanya erega ibi bintu nibatangaze hari umugabo witwa Nikodemu yigeze abaza Yesu mu gihe Yesu yigishaga inyigisho zo kubyarwa ubwa kabiri no kuvuka ubwa kabiri Nikodemu ngo nijoro yaramwegereye haramubaza ngo umuntu yabyarwa ubwa kabiri ate ese yasubira mu nda ya mama we Yesu arangije ambwira ati ey niko Nikodemu we ukaba umwigisha w'abantu utaramenya iby'iyo nzira utaramenya uko bikorwa hari abakristo benshi mumeze nka Nikodemu niyo mpamvu mwatewe niyo mpamvu mwugarijwe ariko ndakubwira ngo akira ubutumwa bwiza bubohora akira ijambo ry'Imana rigukura mu marimbi wakira ijambo ry'Imana rigukura mu itanura ry'umuriro wakira ijambo ry'Imana rigukura mu mubabaro wakira ijambo ry'Imana hey mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo imyuka mibi y'abarozi imyuka mibi y'abapfumu imyuka mibi y'abadayimoni imyuka mibi y'abarangi ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro nari ndimo mabwira ngo nimugabanye uri gufana Rayon Sport uri gufana APR urajya kuri Papa Sava urajya sinzi n'ibindi muzasenga ryari bizagenda bite bizakunda bite mwabarokore mwe ndababaza Yesu yaravuze ngo nimugakunda iby'iyi si cyane nano Pawulo aravuga ngo iyo ndi mu isi ngo iyo nyitegereje imburamo umumaro ngo nayo nyitegereje imburamo umumaro gahunda ni ukujya mu ijuru abakristo nyabo bashaka kujya mu ijuru bashaka gutsinda abazimu n'abadayimoni aba bakristo ba nyabo birinda kwanduzwa haleluya n'ikintu cyose kibonetse cyo ku isi ahubwo bahora bafite inzira zigana mu ijuru ahubwo bahora bavuga iby'Imana
none wa murokorewe Pastor Musenyeri Bishop wowe uhagarara imbere y'abantu wowe witwa nguru mu Kristo tekereza neza wirirwa mu biki urara mu biki aho uri aho ukorera uhamya Yesu uvuga Yesu cyangwa wirirwa wivanga warafashwe mateka warafashwe bamaso kugira ngo ukanguke umenye ibiguhiga n'ibikurwanya utarabasha kumenya uburyo umukristo agenda n'uburyo yitwararika uracyafite akaga uracyajijiriwe ku mugani wa babandi ufite imyuka mibi kugendaho mwacire Yesu Yesu aguha ubwenge bw'imyitwarire yawe umuntu ukijijwe napfa kugenda uko yishakiye umuntu ukijijwe agendana na Yesu umuntu ukijijwe ayoborwa n'agakiza umuntu ukijijwe ntago yiyobora umuntu ukijijwe ntago yigira ibyo abandi bose bigira umuntu ukijijwe atandukana n'abandi bantu bose bataramenye uwo mwami bataramenye umucunguzi w'ubuzima bwacu n'ubugingo bwacu igihe cyose ramuzirwa mu magambo mwirwa mwivanga wenga twiciye kipe yaguza abakinnyi ko dufita yacu arbitre yatwibye agafilime kasohotse muri muri byenda gusetsa n'ukuri mwabarokore mwe mwimvuna munesha umutwe mumamagara ngo dusengere mwabarokore mwe mwimvuna mwirwa mumamagara ngo dusengere wowe uririrwa mwisi uririrwa muri Papa Sava uririrwa muri Rayon Sport uririrwa muri Man U uririrwa muri Manchester uririrwa mu miziki uririrwa mu bintu bidafite naho bihuriye n'Imana warangiza ibintu bikakwataka bikagutera ngo mukoze w'Imana numvishe usenge abantu bagakira ngo nsengere ni mwakire Yesu ni mumara kumwakira ibyo bindi izo ndwara zirakira mu izina rya Yesu nuzapfa zapfa ari Imana yabyemeye ariko imyuka mibi Imana izayibakuraho gukizwa neza bitwika abazimu n'abadayimoni Yesu wanyawe mu mubiri w'umuntu Yesu wanyawe mu bwonko no mu maraso w'umuntu amera nka ya nkono yitwa urwabya cyangwa se inkono y'ibumba za nkono za kera batekamo iriya nkono ivuye kuziko cyakumbabura cyangwa isafuriya ivuye kumbabura cyakuri gaze nta gisimba cyayitondagira ariko imaze gukonja inshishi zirayitondagira mwabarokore mwe rero iyo ufite Yesu wanyawe ntutondagirwa n'utudayimoni iyo ufite Yesu wanyawe ntabwo winjirirwa n'ibintu byose bibonetse kuko Yesu ni umuriro Yesu aratwika nta muntu ufite Yesu wanyawe bakuroga ariko ntiwapfa byakujyamo byakuvamo ariko Yesu wanyawe erega nimba bwira ibi bintu nimukavuge ngo rize ngo wowe ngo ubutubesha ngo umuntu ngo w'umukristo ngo baramuroga reka nkubwire wa mukristo reka nkubwire wa mukristo bashobora kukuroga bakaguha ibyo kurya ukabirya bakakuroga Imana ikagukiza uburozi ikindi ibyo nshaka kubabwira naga ibihanga bibiri bitekwa mu nkono imwe icyo nshaka kubabwira rero na masacha birabikira mu rugo rumwe nago bikunda nago Yesu n'abadayimoni babana rero niba ufite Yesu wanyawe wanyawe originali Yesu wabambwa agapfa kazuka kajya mu ijuru Yesu zatanga ubugingo niba ari Yesu wanyawe ufite pani ibintu byo kubesha naga imyuka mibi yakwinjira n'ibikunda kuko Yesu nabana n'imyuka mibi iyo umuco waje umwijima urahunga nago rero ibyo bikunda nubona barakwinjiye ni ikimenyetso cy'uko wabatijwe ni ikimenyetso cy'uko ugerageza ikindi reka mbabwire abantu bazi ko kuba barakijijwe kuba dasambana kuba tiba kuba taroga kuba tajya mu bapfumu kuba tarwana kuba dakora ibyo byaha ngo niko gukizwa gukizwa biri mu nshingano nyinshi biri mu nzira nyinshi gukizwa kutarimo kwizera ntacyo bimaze gukizwa kutarimo kumenya gutegeka no kwirukana abazimu n'abadayimoni ntacyo bimaze kuvuga ngo warakijijwe ngo wanze gukora ibyo niba ari amategeko niba warakijijwe n'ibintu bijyanye n'ibyo wibwira ubwo abasirikare bakurusha gukizwa kuko umusirikare bamwohereza muri Nyungwe bakamwohereza mu Birunga hakonja akagenda akajya kurinda umutekano w'igihugu ibyo bintu rero ntago agakiza kagarukira mu kwihana ibyo byaha gusa ahubwo agakiza tukabonera ahantu henshi tubona agakiza mu kwizera tubona agakiza mu gutegeka tubona agakiza mu kumenya uburyo uhagararana na Yesu ikindi abantu bavuga ko bakunda Yesu ariko abantu barabeshya benshi barabeshya reka mbabwiye iyo nasengeye abantu bagakira indwara nta yindi mpano idasanzwe mba nako nakoresheje iyo nasengeye abarwayi sinkoresha amazi sinkoresha mushwari nta kintu na kimwe nkoresha ndasengera abarwayi mu rusengero bagakira mwabyumvise ikiganiro cyabanjijeho nsengera abarwayi bagakira indwara zigiye zitandukanye icyo gihe nizera Yesu kwaje gukiza abarwayi nizera ko Yesu agiye gukora ibitangaza mu rusengero
Reka mbabwire niyo ndi mu rusengero ndabwira ati nimwakira ubutumwa bwiza Yesu yamaye mukakira ijambo ry'Imana neza abarwayi muri hano murataha mwakize kandi bataha bakize uwo ni Yesu mba nashize imbere naga ari nge nsenga Imana yarize wishyira imbere nshyira Yesu imbere ubutumwa imbere bukagenda bugakorogoshora imitima y'abantu bugakorogoshora ubwonko bw'abantu uko bakira ijambo ry'Imana badayimoni bagenda bapfunuka basohoka abantu bakaza gukira indwara zose gutyo Imana yacu nishimwe. Rero nshuti mukundwa muvandimwe. Icyo nkubwira niki? Iyo dusomye muri Yobu ibice byaho 8. Yobu ibice byaho 8 ku murongo waho wa 5. Ho hari amagambo umva kunavuga. Ngo nushaka n'Imana umwete ukinginga ishobora byose. Iyo aba wari uboneye kandi ugakiranuka n'ukuri byatuma iguhugukira. Igatuma ishyira ihirwe mu kibanza cyawe hakiranutse nubwo itangira ryawe ryari rito ariko amaherezo yawe wakunguka cyane mana yacu tugirire neza ariko amaherezo yawe wakunguka cyane iyaba waruboneye kandi ugakiranuka ugashaka n'Imana umwete nimushaka n'Imana umwete mwinginga ishobora byose ikindi ngiye kubabwira gikomeye ni mwizera ya magambo ari muri iki gitabo ni mwizera iyi bibiliya ni muyizereremo muyikomereremo iri jambo rirakomeye iri jambo rikiza abarwayi iri jambo rikiza ibyaha iri jambo ryirukana abadayimoni mu izina rya Yesu umva rero ukuntu mugiye kwirinda abazimu n'abadayimoni ukuntu mugiye kwirinda imbaraga mbi z'abarozi z'abarangiza batatse ni mufate iyi bibiliya ni murangiza muyirambure ni kubaho umuto kwirukana abazimu n'abadayimoni mugire mutya mwabyumvishe Nurangiza ufatiye bibiliya uyishira ahantu rwaye uyirambureho ariko wayizeye pana kubifata by'imihango nuyifata by'imihango ntacyo biri kumarire ariko haleluya nufatiye bibiliya nk'igitabo gikomeye nk'igitabo cy'ubugingo nk'igitabo dusomamo abantu bagiye bakiza indwara nk'igitabo tubona ibyo Yesu yakoze n'iby'intumwa yakoze iki gitabo kitwa bibiliya nukizereramo ukagikomereramo kirakwirukanira abazimu n'abadayimoni mu rugo rwawe kirakwirukanira abarangi kirakwirukanira inzozi mbi kirakwirukanira imbaraga mbi z'abapfumu fata ugire gutya rero ugire gutya ufate ushire iyi telefone muri bibiliya uyifunge fata telefone yawe niba wamaze kwizerera ijambo bitare kumunwa no gupfa gukina gusa no gupyinata ufate iyi bibiliya niba uzi kukijijwe uzi ko watandukanye n'ibyaha uzi ko wizera amagambo ari muri iyi bibiliya fata iyi bibiliya uzingiremo telefone yawe numara kwizingiramo usenge utwika abazimu n'abadayimoni utwike imbaraga mbi z'abarangi utwike imyuka mibi yo mu bisekuruza utwike abagushika bakoresheje telefone abaguhamagara bakagushika bakoresheje telefone iyi telefone ihinduka umuriro hari abantu bajya bamamagara bashaka kundogera kuri telefone ariko kubera ko iyi telefone manasenze cyane kubera ko iyi telefone abantu bari muri telefone ndaseka ariko sereka nkubaze urafata telefone ngo uyishyire muri bibiliya wirirwa uyihehetera ukora ibyaha bigiye bitandukanye wibwiye ko hari ikintu biri bukumarire ni umuntu wahindutse cyangwa se ni umuntu uri mu nzira yo guhinduka watangiye kugira ibyiringiro by'iyi bibiliya watangiye kwizera ko ijambo ry'Imana ryo ridukiza watangiye kwizera ko ijambo ry'Imana ryo ritubohora watangiye kwizera ko ari ahadukirizwa no gukira urabikora ubundi wirukana imbaraga mbi zose n'ingenza zose n'amaneko zose z'amafuti zikuneka mu bintu bidafite umumaro utwika abazimu n'abadayimoni usengera abantu ufite kuri iyi nimero utwika imbaraga z'umwijima hano mfiteho nimero zirenga 70,000 z'abantu mu bantu nzi ntago barenze abantu 100 cyangwa 200 abandi bantu bose simbaza n'abamamagara ngo mbasengere ngire ne nka zi saving rero kubera ko mamagarwa n'abantu nasobanukiwe amoko yabo yo mvuza amoko yabo niba ari abarangi cyangwa abapfumu cyangwa niba ari iki cyangwa se niba ari babandi bantu wanyu mfata iyi telefone nkayishyira muri bibiri narangiza ngasenga nkirukana abazimu n'abadayimoni banyurira kuri iyi telefone iyi telefone yanjye ihora isharije iyi telefone mbona iyi telefone irimo umuriro w'Imana iyi telefone iracaginze ku buryo abarozi bayinyuriraho bafata squatter
bafata squatter abarangi banyurira kuri telefone abapfumu banyurira kuri telefone abashika banyurira kuri telefone mufata squatter kuko telefone iri mu muriro w'Imana iri nk'umuriro utwika nago rero ibyo mbabwira ari ukubabesha bapfumu barangi bakonikoni bafite imyuka mibi mu izina rya Yesu iyi nimero yangi ya 0788 42 6635 irakwikira shimangiye muri Yesu iyi telefone irashimangi ibyo mwibwira rero ngo byo kuroga no gushikira kuri telefone squatter wabyumvise mufate y'ibibiliya muyizereremo numara kwikomereramo numara kumva kuri jambo rikomeye ufate y'ibibiliya ujyishira mu cyumba cyawe uyirambure uyirambure umve kindi cyakabiri niba uterwa n'imyuka mibi mu nzu yawe niba uterwa n'abadayimoni niba uterwa n'imbaraga zikuzimu niba urarota ibintu bikuniga niba ubona ibintu bigusambanya bwa budayimoni bw'ubusaza n'ubukecuru buza bugutera fata ibibiliya mu cyumba cyawe ugire gutyo uyirambure numara kuyirambura ugende usenga wirukana utwika abazimu n'abadayimoni muri shambure yawe ibi birakora ibi bintu mbabwira mushobora gutekereza ko ari morality ndimo mbabeshya ndimo batera urwenya oya reka nkwereke hano kuri chano yange ya Isaro TV hari ubutumwa bwinshi abantu bakurikira bakabohokeramo reka mbere icyo nangiye kubereka rewo reka mbere ke icyo nari ngiye kubereka Isaro TV Naringiye kubereka iki nangiye kubereka iki Dori Ndaje mbahe bya biganiro dore biganiro abantu bakirizwa muri bakanakiriramo Nindangiza ndabereka abantu bari kuri icano bakiriye muri ibi biganiro Haravuga ngo kugira ngo amasengesho yawe agere ku mana ubone ibisubizo urakora ibi bikurikira kugira ngo amasengesho yawe agere ku mana ubone ibisubizo urakora ibi bikurikira icyo kiri kuri cano yanjye bitunguranye banyarwanda turahungire ko bisohoye bitunguranye banyarwanda turahungire ko bisohoye ibyo biganira ubyumve neza niba utarabyumva wumve ubutumwa bwiza icyaricyo wumve gusenga icyaricyo wumve noneho rero ikindi nangiye kubabwira rero sasa Icyo naringiye kubaha ni ikihe naringiye kubaha ubuhamya bw'abantu kugira ngo mubwumve bw'abantu bakize indwara abantu bari mu bihugu by'Iburayi bakiriye muri ibyo biganiro mbabwiye barabyumva ari bonyine barabyumva murebe ikiganiro kivuga ngo Imana ibakije indwara zananiye abaganga bo mu Rwanda no muri Amerika Imana ibakijije indwara zananiye abaganga bo mu Rwanda no muri Amerika wumve abantu bakiriye mu byigisho tutabonanye imbona nkubone bakiriye mu butumwa bwiza ndimo nigisha bakiriramo murasanga umubyeyi umwe wavuga ko yahoraga yicaye kugira ngo abashe kwituma iyo tabonaga umuntu uza kumuterura yitumaga hari uwo nguwo yari yararemaye yicaye mu rugo ndimo nigisha kuri televiziyo yitwa BTN arahaguruka bamuzima nawe ariho n'ababyeyi biyubashye bakuze n'umubyeyi wakoze mu butabera bw'u Rwanda hari nk'umugabo uba muri Amerika witwa Kakabone aba bantu nta numwe narinzi habe batanga ubuhamya bw'ukuntu Imana yabakirije hari abandi ndumva bagiye gutanga ubuhamya muri iyi minsi naga abantu bari gutanga ubuhamya sinzi impamvu ariko abantu bari gukira bakize binyuze mu biganiro nimwizere ijambo ry'Imana muri komereremo niryo rizabakiza niryo rizababohora niryo rizabatabara niryo muzakomereramo mu izina rya Yesu Kristo mwitinya imbaraga mbi z'abarozi mwitinya imbaraga mbi z'abapfumu ahubwo nimwegere Yesu mumukomerereho nguba mu rwisho rw'isumba byose azama mu gicucu cy'ishobora byose haleluya Imana yacu nibishimirwe Imana yacu ihabwe icyubahiro turimo turugana ku musozo Imana ibagirire neza kandi ibahumugisha
nimwizere Yesu, mutandukane n'ibyaha, mutandukane n'ingeso mbi, kandi mutandukane n'isi. Gutandukana n'isi si ukwanga gukora, gutandukana n'isi turi mu bantu turi mu isi. Ariko noneho rero, ibintu bitajyanye n'ijambo ry'Imana bitinjiza wibijyamo. Kaye nibyinjiza bitajyanye no kuri kujambo ry'Imana wibijyamo. Nimuje mu kuri kujambo ry'Imana muyoborwe n'ijambo ry'Imana. Ugenda mu nzira ugenda uvuga Yesu, ugenda mu nzira ugenda usenga. Ndashimira umugabo w'injuti yange witwa Ramberi ari muri Canada. Yaraje ndamusengera yamaze iminsi 12 hano mu Rwanda yaramaze iminsi arwaye araza turamusengera Imana iramubohora. Uwo mugabo yaranejeje cyane. Ejo wundi yarambwiye atungu nsengera no mu kazi n'abazungu nakumva akantu kambayeho. Ati ngasengera mu mutima. Abantu bamaze kwambara Yesu baramugendana. Pana kumwambara mu gatuza. Pana kumwambara mu misaraba n'amashapure. Oya, kwambara Yesu mu mutima wawe no mu bwonko. Abantu bamufite bameze neza. Rambere Imana igumugisha kandi gukomeze. Ati yo ndi mu kazi nkumva hari akantu kabaye kadasanzwe. Ati ndavuga ati mu izina rya Yesu. Ati ngasengera mu mutima. Nimugendane na Yesu. Reka mbabwire. Abantu bavuga ko bakunda Yesu. Kugira ngo umve urukundo mukwiriye kuba mukunda Yesu. Umuntu ziko yakundanye bwa mbere agakundana n'umukobwa cyangwa agakundana n'umuhungu muri fiancée yanyu ya mbere. Muzi urukundo kuntu rwaryohaga, muzi ububabare ndetse n'uburemere bw'urukundo, muzi kunumvaga akantu keza utararuta akabwiye inshuti yawe, uzi kunumvaga mwasangira kabisi n'agahiye, uzi kunumvaga hashize umunsi mutabonanye wababara. Ese Yesu umukunda gutyo? Yesu niba umukunda gutyo rero biragenda neza. Yesu niba umukunda gutyo biragenda neza. Imana yacu tugirire neza kandi Imana yacu dutabare. Mwirinde ibintu byose by'imyuka mibi bibazitira kandi bibagenda umunsi kundi. Ibikubaho byose mube maso musenge. Tugiye gusenga Imana. Imana ibagirire neza kandi kindi ndashaka kubabwira ko kuwa kabiri tuzaba dufite amasengesho live. Kuwa kabiri tuzaba dufite amasengesho live. Ubwo bari muri Amerika n'abari muri Canada mushobora kuzadukurikirana isaa saba z'amanywa. Hano mu Rwanda bizaba bimaze kuba amasaa moya n'ibindi hari. Tuzabashira amasengesho. Icya mbere tuzasenga amasengesho yirukana abadayimoni mu nzu zacu no mu ngo zacu no mu miryango yacu. Tuzirukana inyatsi, tuzirukana indwara z'abadayimoni zive mu mibiri y'abantu. Ikindi tuzasenga Imana itanga imvura muri Afrika no mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Uyu munsi wa none abantu barongeye bahinga ibishyimbo byongeye byumiye mu mirima. Mu Rwanda hano ikiro cy'ibishyimbo twari turi twakiguraga 170,000, 150,000. Naho ngaho ibishyimbo bigeze. Ibiryo hano mu Rwanda birahenze ubyumva, ariko si mu Rwanda gusa, ni ku isi hose. Uwakwereka i Burundi ho birahenze cyane. Kubera iki? Hari amapfa yateye, izuba ryagiye ryumisha imyaka. Umwaka washize mu Rwanda bateye ibishyimbo bwa mbere biruma, batera n'ubwa kabiri biruma, ubu n'ubu bateye bwa mbere byumye. Turashaka gusengera imvura. Dusengera imvura, Imana izane imvura igwe imvura nzima. Abantu imyaka bahinze Imana tureko yarokora, nabagiye kuzayitera tureko twarokora. Nta kindi kiradutabara ni Imana. Niyo mvura izaza imyaka ikaboneka, naho ubundi inzara imeze nabi. Tuzasenga Imana rero mu byifuzo bigiye bitandukanye. Uzabane natwe. Ndasenga Imana kugira ngo izame ibihe byiza, ku buryo tuzasenga abazimu n'abadayimoni bashya basohoka mu izina rya Yesu Kristo. Icyazama rimwe wowe unkurikiranye tukazabana mu materaniro, ukareba ibintu Imana ihakorera, ukareba uburyo abantu bakira indwara, umuntu akira ibyaha, ukabona ukuntu abantu bihana, ukabyitegereza ukabireba. Ijambo ry'Imana rizima iyo ryaje mukaryakira na yombi rirababohora kandi rirabakiza. Hari umuririmbyi waririmbye ngo ni muryizere mwese, muryizere niryo ribakiza, ribakiza muryizere mu mitima. Wabyumvise? Iryo jambo ni muryizere. Muri Bibiliya hari amagambo avuga ngo hahirwa uwitondera ayo magambo kandi hahirwa usoma ayo magambo. Haleluya. Bibiliya dore. Iyi ni itazababesha. Abanyamadini bashobora kuzababesha, ariko iki gitabo ntago kizakubesha. Nukijyamo gishakamo gukizwa no kwihana no kwambara imbaraga z'Imana, Imana izagenda iyobora amaso yawe, agenda agwa ahantu hakubwira ibyo ukeneye n'ibyo Imana igushakaho. Imana yacu ishimwe, Imana yacu ihabwe icyubahiro. Kera abantu bajyaga bagira gutya, bagafata Bibiliya kubera ko atayizengurukamo yose. Hari icyo bitaga manu, akagira gutya agafungura, Imana igahita iyobora ibitekerezo bye, agahita agwa ku murongo umubwira ibyo yashakaga kumenya. Yego, iyo wagiye muri Bibiliya uyikunze uyinyotewe,
utora manu kavati ndasoma hondi bujere aho kumurongo yunui wafunguru kawusoma ugasanga Imana igiye kukurondorera mo cyangwa iguhereyemo igisubizo. Nimwizere Bibiliya ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha mwebwe mwese, kandi mwirinde cyane inshuti n'agakururu cyane, mukirinde cyane inshuti n'agakururu, mubyirinde cyane. Hari abarozi baroga abantu babajijije ibintu runaka. Basore mwirinde gutereta abakobwa mutazabana nabo. Basore munkurikiranye mwirinde kurambagiza no gutereta abakobwa mutazabana nabo. Ejo utamwinjiza mu rukundo akagukunda akazakujya. Dore ndi gusengera abantu benshi bagiye barogwa n'abakobwa, abakobwa kubera ko batendetse abakobwa babimariramo batabanye abakobwa kubyakira biranga barabaroga. Ariko namwe nimukwiriye kuroga, mukore neza, mugire ibyiza, mukorerana ibyiza kugira ngo batabaroga. Rwose pe ndabiza arabaroga abantu nta kintu babahora, arababahora ubukristo cyangwa se imyuka barangina tegeka, bategeka abantu guhora bateza abantu iyo myuka mibi, iyo myuka mibi. Ariko icyo nashaka kubabwira, mwirinde gukora nabi, mwige gukora neza, kugira ngo erega hari ijambo ry'Imana rivuga ngo mwivuga butumwa ryawe ngo ujye wirinda gutera waraza, kugira ngo abari mu ruhande rw'umubisha bamware batabonye ikibi bakuvuga. Reka mbabwire, niba banakuroze nibakuroga ariko nta ruhare babigizemo, nimwige kubana n'abantu bose amahoro. Ariko mwe kugenda muhura n'abantu cyane, mugenda mwegerana n'abantu, mwegerana n'abantu, no abantu babaye babi uri mubi ntumumenya. Umwanzi wawe akubera inshuti akazakuroga buhoro buhoro akazakumaraho umuryango. Ibyo rero mubyitondere, simbabuza gukundana ariko nimubigire mu bwenge. Hari n'abantu bajya barota abantu, akarota umuntu inshuti ye amutera icyuma, akarota umuntu inshuti ye amukorera ibintu bibi. Biba ari byo, mujye mwitonda, biba ari iby'Imana biri kugwishurira. Hari umudari mushiki wacu umwe, n'umudamu uri ni muri Amerika, ni muri Canada, yahoze ambwira ukuntu ajya arota abantu bamurwanya, ajya kwakira amafaranga bakamurwanya kandi akabona amasura yazi. Ejo yajya mu bintu bimuha amafaranga, yaragiye gufata amafaranga akayabura. Ibyo bintu ubona abantu bakurwanya, nibyo Imana gwishurira. Kandi mujye musengera inzozi zanyu, nimujya kuryama ninjoro, kandi mujye musenga. Ndabinginze mugiye kuryama ninjoro, mujye musenga, musengane imbaraga. Mwe gusenga munaniwe, niba uzi kunaniwe wisenga ntacyo byakumarira. Ariko mujye amasengesho ya ninjoro, mujye musenga, mwirukana abazimu n'abadayimoni. Kandi dore ukuntu muzasenga, dore ukuntu mukwiriye kujya musenga abantu munkurikiranye. Mujye musenga mwirukana imyuka mibi yo mu miryango, imyuka mibi yo mu bisekuruza, imyuka mibi yabara ikoreshwa n'abarangi, imyuka mibi y'abacwezi, imyuka mibi ya Ryangombe, imyuka mibi ya Nyabingi, imyuka mibi yo mu bisekuruza, imyuka mibi ikorera mu bisimba. Ubwo twageze muri kwa kundi kugira ngo twibohore, mujye muvanga ibyo gukora ngo deliverance, kuba kudelivora ibyo bintu mwagiye muzana. Nimusenge gutyo, wirukana imyuka mibi yo mu bisekuruza, mu miryango washatse naho ushatswe, kuko hantu hari imyuka, imyuhantu henshi hari imyuka mibi. Muzirike kandi mutwikisha amaraso ya Yesu, muhamagara amaraso ya Yesu kugira ngo aze ayoze inzu yanyu, yoze abatwikire. Ayo maraso amwe yaviriye ku musaraba, ariya n'agaciro gakomeye cyane. Ariya muhamagara umuriro utwika imbaraga mbi z'abarozi n'abapfumu n'abakonikoni. Mwige gusenga. Ikindi cyiza cyababera cyiza, bantu munkurikiranye mushatse mwakura amafoto yanyu kuri za status. Bantu munkurikiranye nimushaka mukura amafoto yanyu kuri za status, babandi mugira ngo isabukuru, ngo mugira ngo mufite ngo anniversary, ngo yigiye mwavukiye, mukirwa mwabi postinze kuma status. Sha murimo muriteza kagana amakuba. Hari abo muzajya mwumva ngo umuntu yapfuye umunsi yavutseho. Mwirinde kuvuga igihe dore. Mukura amafoto y'abana banyu na yanyu kuri za status, kuko abarozi n'abapfumu n'abarangi barayifashisha mu kubaroga. Ikindi mwabakobwa mwe namwe mwabadamu mwe, nimubike imyenda yanyu y'imbere, amakariso, masuveto, muyabike kure. Ikindi mwabadamu mwe, imisatsi yanyu muyitwe kwararike, kuko nayo bayinyuramo babarogeramo. Mwirinde buri kimwe cyose. Ikindi bibabereye byiza abantu munkurikiranye, abantu mufite amafaranga, mufite ubushobozi, mushatse mwashyira za kamera mu ngo zanyu, mwashyira kamera muri saro zanyu, mukajya mureba ibintu bibakorerwa. Hari umuntu uza mu rugo ukibwira ko aje kugusura, agakata akadodo ku karido, agatoragura akantu iwawe akakajyana. Nimufata amakamera, ndababwiza ukuri, mushyire mu mazu yanyu. Nimufata amakamera muyashyire muri business zanyu. Nimufata amakamera muyashyire mu muntu uzaho mukorera, nani aho mutekera, naho mumesera, kugira ngo mujye mucunga umushyitsi wagusuye yazanywe n'iki.
banatora itaka ryaho tuye we hari abashitsi bazi wawe ukagira ngo nabashitsi baje gushaka akantu gato cyane kavuye mu mbugi wawe cyangwa mu nzu yawe bakagenda bakagaheraho bakuroga mube maso cyane nimube maso mu buryo bwose mube maso musenga mukijijwe mutiyanduza ariko nizo kamera zabafasha zigaze bacungira umutekano babantu baza bitora toza baje kubaroga ukamubona ako kanya reka dusenge mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo data wa twese uri mu ijuru turagushimye turaguhimbaje icyubahiro ni kibi cyawe fasha abantu guhumuka no kuba maso fasha abantu gukomerera mu gakiza k'ijambo fasha abantu kukwizera fasha abantu gukizwa fasha abantu mu izina rya Yesu Kristo abantu barinjiriwe abadayimoni barabinjiriye kubera gutunga Yesu tariwe bafashe gutunga Yesu wanyawa Yesu ukiza ibyaha Yesu wabaririra ibikomere Yesu wabaririra intimba Yesu kura abantu amaganya Yesu kura abantu imibabaro n'imiborogo mu izina rya Yesu Kristo bashoboze rwose bigishijwe nabi bize nabi ntibamenya Yesu muzima ndabasengeye kugira ngo biyereke Yesu ubiyereke mu buryo bw'inzozi ubiyereke mu buryo bw'ijambo ryawe ubiyereke mu buryo bwo kukwizera mu izina rya Yesu Kristo ubakundisha agakiza vana ibintu byose bibananiza mu bwonko bituma bataryorwa n'ijambo ryawe ibintu byose binaniza imitima yabo bituma bataryorwa n'ijambo ryawe ubikure muri bo mu izina rya Yesu Kristo ubagire neza kandi ubafashe mana ndirukana imyuka mibi ndirukana abazimu n'abadayimoni bari mu ngo z'abantu ndirukana imyuka y'abarangi imyuka y'abapfumu imyuka y'abakonikoni imbaraga mbi za satani zirukanye mu izina rya Yesu Kristo imyuka yo mu bisekuruza imyuka yo guhora imyuka yo kwica abantu imyuka yo gukenyura imyuka mibi nayitwitse mu izina rya Yesu Kristo imbaraga z'Imana zurukire gukora imirimo n'ibitangaza bikoreke mu izina rya Yesu Kristo wigaragaze kandi uheshe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo mana data watwese uri mu ijuru haleluya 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 jya mu ngo z'abarokore jya mu ngo z'abarokore utwika imyuka mibi yose yabateye abafite ibintu byose bibatondagira bibinjirira bagendagenda mu mibiri abarwaye ibintu mu izina rya Yesu Kristo bibarya mu mutwe abumva ibintu bibagendagendamo ndabitwetse mu izina rya Yesu Kristo ibisimba biza hejuru mu parafo ibisimba bigendera ku mabati imyuka mibi ya nijoro ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo imbaraga z'Imana zuruka imirimo n'ibitangaza bikoreke mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amena imana ibaho umugisha we wakoze subscribe imana ibaho umugisha namwe mutwandikira imana ibaho umugisha bakora like imana ibaho umugisha n'abasharing imana ibaho umugisha ariko kandi reka mbabwire ngo nshuti mushaka ibihe byiza kurusha ibihe byose mwanyuzemo iki ni igihe cyo gukizwa kuruta indi myaka yose mwanyuzemo kuko ni igihe abadayimoni barakaye ni igihe ikuzimu bazikutse ni igihe abarozi bameze nabi ni igihe bapfumu bameze nabi birasaba rero ngo mube maso nicyo kintu kiri bubafashe nicyo kintu kiri bubarengere naho ubundi bindi ndabarahiye.